ishimwe rifatikanye no kwizera. Ishimwe rifatanye no kwizera ni urufunguzo rw'imirimo Imana yazigamye itari yegereye uwizera. Ari mu nda y'urufi. Nubona hari ingorane zakubyukiye, jya uziha ubuhamya bw'imirimo ikurikiraho. Umuntu ushima iyo ashimye yizeye aba ameze nk'uwakiriye urufunguzo rw'imirimo yamubaga, akakira urufunguzo rumwinjiza direkte mu cyumba cy'imirimo y'Imana. Nakundaga bajyaga i Yerusalemu, bahambiraga imiba y'imyaka, bagera i Yerusalemu n'abatambyi batinze kuza, ugasanga umuntu ari imbere y'umuba w'ingano akawuterura akajya awuzunguza ngo niwe Imana yaduhaye kweza. Imana ishimwe. Haleluya. Ayo mashyi yo bijyana n'impundu byari kuryoha kurutaho. Imana baho umugisha. Twongeye gushimira Imana iciye akanzu tukaboneka hano, kandi by'umwihariko dushimiye umubyeyi wacu Apostle. Ntabwo ari ibisanzwe, njya nkunda kubivuga, guhagarara ku ruhimbi tubwiriza ntabwo ari uko hari icyo tuba turusha abari kumva, ahubwo nuko Imana ibihisemo ko tubabera umugisha, namwe mukatubera umugisha. Rero binyuze mu biganza by'umubyeyi, Imana imuhe umugisha, kandi nituvuga ngo turamukunda twongereho cyane mu mutima mu byumve. Reka dusome Bibiliya, igitabo cya Zaburi, Zaburi y'150. Zaburi y'150. Ntekereza ko ari Zaburi yoroshye kuhamenya, nicyo gice gisoza igitabo cya Zaburi. Turahasoma hose ni 60. Haravuze ngo mushimire Imana hera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi. Muyishimishe ijwi ry'impanda, muyishimishe neberu n'inanga, muyishimishe ishako n'imbyino, muyishimishe ibifite imirya n'imyirongi, muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, muyishimishe n'ibyuma birenga. Ibihumeka byose bishime Uwiteka. Amen. Nakire neza iri jambo ry'Imana. Ntago nza kubarambira, ariko ndagira ngo mbinginge dusome igitabo cy'umuhanuzi Yona. Ntacyo bitwaye, ndumva hari umurongo nshaka ko dusomaho mu gice cyaho cya kabiri. Igice cya kabiri gitabo cya Yona, duhereye ku murongo waho wa mbere. Haravuze ngo Uwiteka ategeka urufi runini rumira Yona, maze Yona amara iminsi, amara mu nda y'urufi iminsi 3 n'amajoro 3. Kabiri haravuze ngo maze Yona asenga Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati, nagize ibyago ntakiri Uwiteka aransubiza. Nahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye. Kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja, umwuzure warangose, ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye. Ndavuga nti nciwe imbere yawe, ariko nzongera kureba mu rusengero rwawe rwera. Amazi yarantwikiriye agera ku bugingo, imuhengeri harangose, urwuya rwanyizingiye mu mutwe. Ndamanuka njya mu mizi y'imisozi, isi n'ibihindizo byayo binkingira ibihe byose, ariko unkurira ubugingo muri rwa rwobo, Uwiteka Mana yanjye. Amen. Mwakire neza iri jambo ku bwa Kristo Yesu. Ndumva hano hari umwuka mwinshi cyane w'amashimwe. Ndumva ari umwuka mwinshi w'amashimwe. Imana ishimwe. Reka nongere nigombe madamu yongere haguruke gatoya, nta kibazo. Imana imuhe umugisha. Nshimye Imana kubwe.
narabivuze ubwashize ndi hano, njye nshima Imana ko ari we tubana. Twabanye nawe ndindakoreka kandi nzi ko bitunganye. Nari nzi ko bitunganye, hari ibintu ntwara mu mwuka bitabaho. Abantu twabanye Kagugu narabibabwiye ko ntakundaga ibirori na gato. Ntabwo nakundaga ibirori, ibintu by'indabo ngo ntabwo nabikundaga. Hanyuma impamvu musabye guhagarara hano ngo nshimire Imana mvuge kuri iri jambo nsoze, duheruka hano dufite abana 3. Uyu munsi dufite umwana wa 4. N'umwana waje mu mbaraga z'umutima w'uyu mubyeyi. Yaje mu mbaraga z'umutima kuruta uko njye mbitekereza. Ndamuvugaho gato. N'umwana waje arwaye, ameze nabi, agwiza imbaraga nyinshi z'umutima. Igitumye nshima Imana muhagaritse imbere yanyu, arabakunda kuruta, nimvuga ngo kuruta uko mbakunda suko ntabakunda, ahubwo wabakurikirana kenshi kuruta uko akenshi nkunda gusanga hari n'igihe iyo hari amateraniro aba busy nkibaza byagenze bite, nagera mu cyumba ngasanga ari mu materaniro. Rero mwatubereye umugisha, ndaza kubinginga kubw'imbabazi z'Imana ntimugire ngo nuko turi hano. Oya, nibiri ku mutima wacu kuko turi kuvugira imbere yanyu n'imbere y'intebe y'Uwiteka. Rero mwatubereye umugisha, mutwigisha no kubana mu byishimo. Nakana nimvuga ngo yatoye, nta mwana utobwa, n'umwana yabonye amubona arwaye ababaye arabyihanganira. Noneho arambwira ngo we ntajya abona umwanya wo kujya kureba babana mugaburira, murabyibuka mwitaho babandi. Aravuga ngo mbure no kubona umwanya wo kwita kuri uyu nguyu uri hano. Rero ni imbuto zanyu. Sinzi niba amarangamutima afite yatera haleluya bigakunda. Haleluya, haleluya. Reka nshimeho gato. Numvaga ndi bushime ibintu bibiri. Icya mbere, iki ni icyumweru cya 2 mvuye mu bitaro. Ndashima Imana ko yandinze kubagwa kandi ntagiye kubyara abana 3 bakakubaga, bagiye kukubaga ikibyimba mu nda. Numvaga ari ikintu gikomeye, ariko mpagarara mu ijambo rivuga ngo abibutse Uwiteka mugacogore. Nibukije Imana, ndayibwira ngo Mana Imana yampaye uruhinja rw'ukwezi kumwe. Uyu munsi ku itariki 8 nzajya kumukingiza amezi 2 n'igice. Mbwira Imana ngo Mana, nimba wampaye uruhinja rw'ukwezi, narufashe ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 10, ku itariki 3 ninjira ibitaro. Byari ibintu binkomereye kandi ntari bumujyane mu bitaro, ariko nshimye Imana ko muri ubwo burwayi bwanjye abanye nanjye. Nibutse Imana imirimo, nawe ujye wibutsa. Niba hari ikintu wakoreye Imana mu gihe kigoye, ujye uyibutsa, izajya ikurengera. Imana yarandengeye, indinda icyuma, indinda kubagwa, ikibyimba kirashira. Abaganga Imana ibaha umugisha. Abaganga Imana ibaha umugisha igihe bakoreramo tugakira. Imana yandinze kubagwa, ndataha. Namufashe afite ukwezi, afite ibiro 2,500. Ariko uyu munsi agiye kuzuza amezi 2 n'igice. Nagiye kumupimisha yujuje amezi 2, nsanga afite ibiro 4,800. Ayo ni amashimwe akomeye. Imana njyaga ivugana nanjye ikambwira ngo ubundi nitwaga Gahozo Viviane. Imana yarambwiye ngo iryo zina ntago ryatunguranye, naguhaye kugira ngo uzahoze abantu benshi. Mbwira Imana, ukuntu nakuze, ukuntu narezwe, nanjye wazampa umugisha wo kugira ngo nanjye nzagira umwana ndera nkuko nanjye bandeze. Nshimye Imana ko yabikoze. Imana imuhe umugisha, Yesu aguhe umugisha.
hari igihe mubona umuntu agenda mu muhanda mukabona imbaraga ze, nyamara hari ikindi kiganza yegamiye. Wabona umuntu ugenda ukagira ngo nuko ari strong, ariko no. Imana imuha umugisha ko ajya mbere ikiganza cyiza. Imana imuha umugisha. Dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cya Zaburi. Ntacyo ayo marira ni meza kuyarira, ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye, ayarejejwe rwose. Nta no wagusengera ngo ubure kuyarirayo, ayararuhura. Kandi aya ngaya Imana igiye abika mu icupa ryayo. Niko Zaburi ya 56 ivuga ko Imana yabika mu icupa. Imana ishimwe. Dusomye igitabo cya Zaburi, haravuze ngo mushimire Uwiteka ahera hayo. Kwera kw'Imana cyangwa ahera h'Imana ntabwo dushobora kujya kuhashakira kure uretse muri Kristo Yesu. Kandi noneho muri Kristo Yesu nabwo si kure, ni mu mibereho y'abizera Imana. Nivuga ngo ni mu mibereho y'abizera, umuntu wese wizera Kristo nk'umwami n'umukiza, ababaye ubuturo bwera, ababaye inzu y'Imana. Kuko kwizera Kristo, nkunda kubivuga, kwizera ntabwo ari ugutegereza ko ibyo Imana yavuganye nawe bizasohora. Oya, ahubwo kwizera ni ukwemera ibyo Imana yakoreye muri Kristo Yesu. Rero iyo twemeye imirimo Imana yakoreye muri Kristo, imibabaro, gupfa, kuzuka, natwe duhabwa ubundi buzima. Kuko ntabwo umubiri ujya wizera, icyakora icyo umubiri ufasha kwizera nuko ubugingo bwacu butuye mu mubiri. Imana ishimwe. Ubugingo butura mu mubiri, hanyuma umwuka wera nawe agatura mu bugingo. Iyo dufite ubugingo mu mibiri yacu, Bibiliya iravuga ngo imibiri yacu ibihindutse insengero z'umwuka w'Imana uri muri twebwe. Umuntu rero ufite umwuka w'Imana muri we, Bibiliya Paulo yandikiye Abagalatiya avuga ibintu bimuranga, abyita imbuto z'umwuka wera. Bene uyu muntu aba ari umugwaneza, abagira urukundo. Bene uyu muntu arababarira. Reka nongereho mu Kinyarwanda cyuzuye, ntabwo aba umunyamwaga. Imana ishimwe. Umutima we uranyurwa, ku buryo kunyurwa kwe bibera umugongo abanyantege nkeya. Bibiliya rero iravuze ngo mushimire Uwiteka mu isanzure rye ryera. Iyo tuvuga isanzure ntabwo turi buze kurifata nka anniversaire, ko isanzure ry'Imana ntabwo turi burigereranye n'iri sanzure risanzwe. Reka tuvuge ngo ni mu migambi y'Imana. Oh, haleluya. Mu migambi y'Imana niho Imana yacumbikiye amasezerano yose yagiranye natwe. Ndumva ashaka kubivuga gutya kugira ngo byumvikane. Gushimira Imana mu isanzure ryera biba bimeze nko guhimbariza Imana aho iremera cyangwa mu igeno ryayo. Biba bimeze nko guhurira n'Imana mu cyanya cyayo, mu butware bwayo. Ko gushima biri mu byiciro bisa n'ibyo gusenga. Ndumva ashaka ko tuvuga kuri aka kantu ko gushima biri mu byiciro bisa no gusenga, ko no gusenga ni ugushima. Uyu mugabo witwa Yona arantangaje. Yakuriye mu buzima bugoranye bwo kwa Obadiya, aza kuba akana kari kababaye. Muribuka muka Obadiya ajya kureba umuhanuzi w'Imana akamubwira ngo umugabo wanjye yari umugaragu w'Imana, akora imirimo, agaburira abahanuzi 50, abandi 50 mu buvumo n'indi mirimo. Uwo murimo yakoze watumye tujya mu mwenda. None uwo mwenda utumye umwishyuza aza kundeba, asanga umugabo wanjye umugaragu w'Imana yarigendeye. Nakunze uburyo uyu mugore ya presence imirimo y'umugabo we. Aravuga ngo kandi ntacyo mushinja rwose, yaragiye nta kibazo kindi fitanye nawe, kandi aho ari nta kibazo mafite. Aravuga ngo ariko twasigaye turi kumwe n'utwana tubiri. None umwishyuza araje asanga nta kindi cy'agaciro mfite mu rugo uretse utwo twana tubiri. Umwishyuza aramubaza ngo ufite iki? Yabivuze, nasomye Bibiliya y'uburyo inatesha agaciro amavuta yari afite, ngo nutuvuta mfite dukeya mu mperezo. Mu yandi magambo, deja ntari buteka amavuta ngo ayarye yonyine. Ariko nubwo ameze gutyo, hari imirimo iri saved umugabo yakoze, yarasevinze.
umukozi w'Imana amutega amatwi aramubwira ngo genda usuke. Ntabwo nshaka gutinda kuri ubu buzima n'aya mavuta. Yona aturuka muri uyu muryango. Muribuka Imana imuhamagara ngo jya i Nineve. Yumviye muri situwasiyo y'ubuzima abamo bugoranye, abwira Imana ngo sinjyayo, bababarire mbere y'uko njyayo, kuko Nineve isanzwe yica abahanuzi, kandi nawe ndakuzura umunyembabazi, nta cyaha na kimwe utababarira, ninjyayo baranyica n'ubundi ubababarire. Arangije arabibwira ngo bababarire ntarajyayo, kuko n'ubundi ninjyayo ndababara n'ubundi ubababarire. Ninjyayo urabababarira mbigenderemo. Yona imbabazi zawe ziraza gutuma mbigenderamo. Iyi Mana meruka gusoma ijambo Paulo yandikiye Abafilipi, yarababwiye ngo Imana y'amahoro ngo ibeze rwose ngo mwebwe ubwanyu. Iyi ni Imana y'amahoro. Haleluya. Ngo n'umubiri wanyu, ngo n'ubugingo bwanyu, ngo n'umwuka w'Imana muri mwebwe. Imana y'amahoro ikunda bamwe bakwanga. Imana y'amahoro ibabarira bamwe utahaye imbabazi. Imana y'amahoro iramira bamwe dusunika. Imana y'amahoro iheka bamwe twarekuye. Imana y'amahoro icikire watawe. Imana y'amahoro igabira uwanyazwe. Imana y'amahoro wiyimika uwirukanwe. Ni Imana y'amahoro. Ni Imana y'amahoro. Ni Imana y'amahoro. Imana ishimwe. Muri iyi minsi nuzuye ishimwe rikomeye. Hari uburyo njya mbura uburyo mvuga amashimwe y'umuhamagaro wanjye, kuko hari uburyo nshima nkumva hari abandi mbaye nkutsikamiye. Ndi kureba ibiri kuba Gaza Strip nkibuka ko ariho nabaga. Habwa tubumba ndi munsi mu ndake, mba narashyinguwe, mba ndi he. Hari igihe agakiza Imana igakoresha mu buryo bwo kurokora umuntu kabiri. Imana y'amahoro. Imana y'amahoro. Imana ishimwe. Twebwe abo wakuye kure, nta mahirwe twari dufite, waratuzuye turi bazima, kandi utubikiye n'ubugingo uhoraho. Imana ishimwe. Soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama, hahirwa umuntu wa Imana ishimwe. Iyo nabwira Imana ngo sinjyayo, aradeviya reka nirukanke, atega ubwato bwigira itarushishi arigendera. Atega ubwato arigendera. Hari abantu bagira ihumure ry'umuntu. Mwumva ikidutera gushima Imana. Hari abantu baba mu ihumure ryawe, ariko ku mutima wabo hatariho izina ryawe n'isura yawe, batagukeneye, batagushaka. Ko Yona yari afite ihumure ry'i Nineve, ariko ntashaka Nineve na gato. Rero Imana yaremye iryo humure izatera Yona kudeviya Nineve ihumurike. Murakoze. Yona yari afite ishingiro ryo gutinya Nineve. Yicaga abahanuzi ikamanika ibihanga byabo mu marembo. Yari afite ishingiro. Sinjya mbure iminga intumwa n'abahanuzi ku ntege nkeya bagize, kuko omwe nabo rwose pe, omwe nabo. Ibi njya kuvuga ngo intege nkeya za Petero ngo yihakanye Yesu, ntacyo yamwihakaniye mu rugo rumubamba. Yari yagezeyo. Yes, yari yagiyeyo. Araruta batagiyeyo, kuko wari hagati y'amacumu. Yes, ntabwo ari bamwe. Ntabwo ari bamwe n'ukuri. Ntabwo ari bamwe. Haleluya. Iyo nareba ibihanga bimanitse mu marembo ya Nineve, abwira Uwiteka ngo ndigira itarushishi, sinjya Nineve. Ateze ubwato, umuraba umukubitira mu nyanja, simpatinda. Imana ideviye ifi yamize Yona ku bw'aka kantu nashakaga ngasoza. Yona yagomeye Imana. Yona yagiye mu cyerekezo Imana itamushakamo.
Yona afite umutima winangiye. Haleluya. Ageze mu nda y'urufi arapfukama asenga isengesho nkunda. Asenga isengesho nkunda, ari mu nda y'urufi aravuga ngo ndagushimiye ko nubwo namanutse ubugingo bwanjye bukajya ikuzimu, aravuga ngo ndagushimiye ko nzongera kubona mu rusengero rwera. Ishimwe rifatikanye no kwizera. Ishimwe rifatanye no kwizera ni urufunguzo rw'imirimo Imana yazigamye itari yegereye uwizera. Umuntu ushima iyo ashimye yizeye, ndabisubiramo, aba ameze nk'uwakiriye urufunguzo rw'imirimo yamubaga kuri. Imana yari igiye gukora, akakira urufunguzo rumwinjiza direkte mu cyumba cy'imirimo y'Imana. Haleluya. Gushimira Imana umuntu yizeye. Imagine Yona ari mu nda y'urufi. Ari mu nda y'urufi. Atekereje ate kubwira Imana ngo ushimwe? Nta rumuri rugera aho ari, nta kadirishya, nta jwi. Noneho aho ifi yamumiriye, nta byiringiro by'ahasubira atuye. Ndagira ngo mubanze mwumve iki kintu. Ari mu nda y'urufi, ntafite umuryango usohoka. Sinzi niba yaramumize ibanje ku mutwe, ibyo ari byo byose, ariko ari muri pozisiyo mbi kuko siwe wishyize muri iyi nda y'ifi. Ahagaze nabi. Ndumva ashaka kuganiriza umuntu uri mwari no teraniro wumva nta shimwe yari afite muri we, cyangwa wari urifite akumva ataritanga. Yona ashimiye mu nda y'urufi, ashimira Imana iby'Imana izakora. Nigeze najya kwigisha ahantu mu iteraniro rimwe, ndwaye, nari mfite kanseri. Amen. Nari mfite kanseri y'ubura. Ndangije ndavuga nti singusaba, ndabizi ko wampaye. Ndavuga nti kugusaba mumbabarire mu nyumve. Umuntu usaba aba ari kure y'ibyo ari gusaba, sibyo? Ariko umuntu ushima, umuntu ushima aba ari hafi y'ibyo akeneye. Mbwira Imana nti ndagushimiye ko umubiri wanjye ugize muzima. Imana ishimwe. Ejo bundi madamu ari kwa muganga, nageze kwa muganga ndamureba, ndangije ndamubwira nti kandi urumva hari igikuba cyacitse? Ndamubwira reka da, Imana igirema amashimwe iyanyujije mu bitugora. Nubona hari ingorane zakubyukiye, jya uziha ubuhamya bw'imirimo ikurikiraho. Jya uzibwira ngo hari ikindi gihe kigiye kugusimbura. Nubona uri kugeragezwa, jya ubwira ikigeragezo ngo nkumbuye wagiye, ikigusimbura cyaje. Jya ubwira uti ndabikumbuye wagiye. Nubona uri kugeragezwa wazingiwe mu nda imeze nk'urufi Yona yararimo, ujye ubwira Imana ngo ngushimiye ko ufite imbaraga zinsohora hano. Imana ishimwe. Ndamureba ukuntu yari ababaye, mfata gahunda ko n'ubundi ntitwari turi kurarana, ntiyari ahari. Ndavuga nti nanjye ndamanuka hasi, nkabwira Imana nti ari kwa muganga ariko nanjye ndi ku itapi. Mbwira Imana nti ndagushimiye ko atashye amahoro. Twari dufite randevu ikurikira iminsi bari bamuhaye yo kumukorera operasiyo, bari mu mubage. Mpasanga abaganga b'inshuti zanjye, ndavuga nti ukuri ntabwo biri bukunde. Ndavuga nti ntabwo bikunda, aka kamuzanye ndamwana ibyuma yari kubagwa narabimubagiwe. Kandi koko nabazwe inshuro 3 zose mbagwa mu nda. Ndamwana icyuma cyari kumujyaho. Twarabisoje ntabwo bikiri ngombwa.
ndavuga ni kandi umunsi njya kubagwa sinabyinubiye, najyaga nshimiye Imana ko ariyo nzira Imana igiye kubicishamo. None ubwo ntabyinubiye rero nibyimuke bive hano. Hari ijambo ntabwo nabiceceka. Hari ijambo Pastor Bernard yambwiye, we arabyibuka. Yarambwiye ngo pfukama, icyo ni igitero ngo uhinde uwo mudayimoni. Urabyibuka mushumba? Arabyibuka, aravuga ngo kuko ntukwiriye kubagwa ngo nuvayo ngo n'umugore ajye kubagwa. Ndavuga nubwo bivuzwe n'undi wasizwe rero, ndavuga ni atake tugushyize hagati. Oh haleluya! Nangije mbwira Imana, ndavuga nubwo abivuze, kandi pastori yaravuye mu mavuta, ndabizi ko yaravuye ahantu gusenga. Bernard yaravuye ahantu, ndavuga nubwo avuye gusenga, simbifata nk'ibyo ambujije gukora, ndabifata nk'ibyo Satana amwaye, ni imigambi barogoye. Ndavuga ntoke ndahindura, nshima Imana. Gushima Imana ntabwo ari ngombwa ngo amashimwe yawe agume mu mutima. Oya, kuko n'umubabaro wawe ntujya ugumamo, urarira ukavuga. Niba urira ugasohora amagambo y'umubabaro anyura mu kanwa, hanyuze n'ishimwe, iyo nzira y'ibirenge bikurwanya yongera inyuremo ibirenge bikurwanirira. Wikingira n'ishimwe mu mutima. Tanga umwanya y'imvugo yawe, vidura no muri uwo mutima ubamwe amagambo yandi, izo ntimba aturishimwe. Kwa turishimwe nayo ni deliverance, nako nukubohoka. Imana ishimwe. Iyo watura imirimo Imana yakoze, uba umeze nk'uri kubwira Imana ngo nyuzwe nuko wabigenje, ongera ukora ibiri inyuma y'ibyo wakoze. Kuko umuntu ushima, nawe ubwawe bagushimiye ntumwongere, keretse udatunze. Keretse udatunze, atura ishimwe ryawe n'akanwa kawe. Kandi noneho abizera mureke kankababwire, ishimwe ntirikaba amagambo ngo riburi ibikorwa. Ishimwe ntirikaba amagambo ngo ribure ibikorwa. Hari abantu bajya bashimira Imana nkumva ndavunitse mu mutima, mumbabarire nkavuge, akavuga ngo ntacyo mfite naho Imana kirahari. Wagirira neza umuntu yaremye. Ngo ntacyo mfite, dufite umwenda wo kubana n'abantu bose amahoro. Warangiza ngo ntacyo waha Imana. Ubundi umuntu ugize neza iyo ari umugwaneza koko, niyo utamwitura ariko nawe ukagirira abandi neza, ya neza ibibaye isoko rihembura benshi. Rero ibikorwa byawe mu gihe cyo gushimira Imana wibisiga. Umuririmbyi yaravuze ngo njyewe ubwanjye nibyo ntunze, nibyuwo mucunguzi. Rero hari igihe dushimira Imana, tukima Imana igihe. Ukabwira abantu, ukamuhamagara kuri telefone ukambwira uti ndahuze ariko nshimirira Imana yakoze imirimo. Iyo mirimo ntabwo kwari kugira ngo Imana ikubure, yari impamba y'urugendo yo kugira ngo woroherwe, bikaba imbaraga zo kugira ngo udatsikira, bikaba umugongo kugira ngo Imana igire aho ikugeza. Ntabwo ari ukugira ngo ubure imbere y'Uwiteka. Niba ushaka gushima Imana, ikora bimwe byaguteye kurishima, yatanze igihe cyayo. Niba Imana iguhaye igihe, nawe investise igihe cyawe. Niba mu mashimwe ushimira Imana, ntuzibagirwe guha Imana umwanya wayo. Ntuzibagirwe guha Imana umwanya wayo. Icya kabiri, Imana ntikeneye umwanya wawe umutima udahari. Nguze nurangiza uhagarike umutima ngo biraba mwonde. N'igihe ubirimo burya nturi umurinzi wabyo, harinda Uwiteka. Kandi uko niko kuri. Timujya mutangazwa nuko ugenda ugasanga umwana ntiyaguye, nyamara wamara gutaha akagwa. Ntiyaguye udahari, nyamara waba uyihageze ukajya kubona ukabona aranyereye, aje akubwira ngo iryinyo rivuyemo cyangwa bigenze biti. Icyo ni igisobanuro cy'uko n'ubundi amaboko yawe si yarinda. Rero nuba wahaye Imana igihe, wigifata nkaho hari ibyo wahombye.
mumbabarire wenda hari sorezaho, ariko reka mbabwira, hari umuntu ugendera mu cyanditswe Pawulo yavuze akavuga ngo ibyari inyungu zanjye nabihinduye igihombo ku bwa Kristo Yesu. Mwambabariye gatoya tugahindurira ijambo. Burya inyungu y'umuntu ni icyo akeneye mu byo yahisemo, sibyo? Koko ufasha agakiza wafunze ufise ukaza gusenga, nibyo bimwe byari inyungu, burya byahindutse igihombo. Uzi impamvu Pawulo yakoresheje iryo jambo? Nuko ntabwo abo yabwiraga bari kubyumva. Abagira iki bari abantu bafunga mu mutwe bashaka ibikorwa bigaragara. Mwumvishe rero ko hari icyo ugomba kureka kugira ngo ugire icyo usingira. Ko hari n'igihe yavuze ngo ndimo ndasiganwa, ariko simeze nk'utazi yonge. Aravuga ngo ndimo ndaterana ibipfunsi, simeze nk'uhusha. Nubwo mubona ngenda, ndimo ndashaka gusingira icyo Kristo Yesu yamfatiye. Mu mashimwe yawe shimira Imana ko yaguhamagaye. Wa mwanya wumva hari ibyo wahombye wiyufata nk'igihombo, shimira Imana ko yawugushakiye ukawubona, ukaza imbere yayo ukavugira aho yumva, ukayiramiriza bigushaka. Mushimira Imana mu isanzure ryayo ryera, buretse kuba kure y'imirimo y'Imana ngo wumve ko ibyo wasize biri gupfa. Oya, iyo logike iratwica, ituma n'Imana ivugana nawe ntiwumve, ugahita uvuga ngo kuki itavuze kuri bimwe nasize. Ntabwo uragera mu isanzure ry'Imana. Pawulo yaravuze ngo iyo turi iwacu mu mubiri ngo tuba turi kure y'Imana. Egera Imana, niba uhaye Imana igihe yegere. Amen. Umuntu wegereye Imana niyo Imana itavuga, niyo Imana itavuga. Ntabwo icyumviro cy'umuntu ari amatwi gusa, n'umubiri urumva. Amen. Iyo wegereye Imana, haleluya. Kwegera Imana ubwayo. Imana yabwiye Mose ngo hari ahantu bugufi bwanjye, wiba uri kure, ngo hari ahantu bugufi nguze kuza. Mana ishimwe, uze kuza ngo ni mu busate bw'urutare, ujyemo ndagutwikiriza ikiganza cyanjye ngo nkunyureho urebe mu bitugu byanjye. Ntabwo Imana yamubwiye ngo hari ikintu mavuganira nawe. Oya, ndatambuka ubone ko aho hantu njya mpanyura. Ndatambuka gusa. Mose agiye kubona abona ibitugu by'Uwiteka, aravuga ngo ubwo mbonye ibitugu by'Imana n'amaso y'Uwiteka nzayareba. Ndagira ngo mabwire ko bugufi bw'Imana nuhaza, shaka buryo kiwegerana n'Imana. Yona arapfukama abwira Imana ngo ndagushimiye. Ntabwo nzi kuririmba, niba ari imyaka natinze mu musigiti sinzi impamvu ko ntitwaririmbaga, ariko numvishe bingwa mu matwi bivuga ngo impumyi ivuge ngo igize ite. Ndumva nasorezaho. Umukene avuge ngo ndatunze, urwaye avuge ngo ndakize. Urakoze cyane. Uko mbaye hafi nawe Uwiteka ajya guhora hafi. Hari ikibazo umufasha mikro, ubwo buhanuzi tukabutambutsa. Nushaka gushima Imana, ishimwe ryawe ntirizigere iri kosa ntuzarikore ryo gufata ishimwe ryawe ngo ringane na situation urimo. Ntuzanafata amagambo ubwira Imana ngo angane n'ibikorwa Imana yakugiriye. Burya imbere y'ibyo ufite, mbere y'akazi, mbere y'imodoka ugendamo n'inzu utuyemo, hari n'uwagiye igorigota. Nuvuga ibingana n'iyo mirimo gusa, Imana yawe araba ari inkene. Hari n'ubundi buzima dushimira Imana ibifatika bihari bitanahari. Ubwo buzima dushimira mw'Imana, Imana iracyashaka ko akanwa kawe gatambutse iryo shimwe. Hanyuma kandi nujya gushima Imana, ibirenge byawe bize bikwese wambaye inkweto za nyazo, ubutumwa bwiza ukeye. Haleluya. Amaboko yawe ahagatiri, ubwira Imana ngo ndagushimiye. Nakundaga bajyaga Yerusalemu, bahambiraga imiba y'imyaka, bagera i Yerusalemu n'abatambyi batinze kuza, ugasanga umuntu ari imbere y'umuba w'ingano akawuterura akajya awuzunguza ngo niwe Imana yaduhaye kweza. Ndabingize dufatikanye aka kantu twugurura imitima yacu, dushimisha Imana
amajwi atuje. ibyo Yesu yankoreye unyantege nyavuge ndakomeye. Haleluya. umukene